Uba usanga bari kuvuga ngo: "Ese koko ari abe ari Agwize bazi ko grandpa cyangwa se sogokuru wabo ari umukuru w'igihugu, cyangwa bumva ari grandpa gusa bisanzwe?" Ngira ngo umukuru agiye kugera imyaka 4, ntiragera neza. Hari ibyo azi kurusha umuto, ariko n'umuto ubona asobanukirwa vuba cyane. Icya mbere rwose kuri bo ni grandpa. In fact banyita papa pa. Hanyuma ariko umukuru ugiye kugira imyaka 4, hari wigeze gusaba umubyeyi we ngo baze kunsura, baza bansanga hano mu ofisi, mu biro hano. Hari ahantu hanze ngira ngo, sinzi niba hari ahantu mushaka kubibona, hari ahantu hari nabonaga inzuki nyinshi. Ndeba nicaye mu ofisi, ndebera mu birahure nk'aha, nza kubona ahantu hari inzuki nyinshi, mbwira abantu ngo bashyireho umutiba. Bawushyiraho, inzuki ziraza zitangira gukora ubuki. Baje kunsura rero, ndamwereka, mwereka inzuki. Aba interest, agumya ashaka kubireba, ariko mubwira ko tutajya hanze kubera ko zishobora kumurya. Hanyuma arataha. Aho batahiye, hashize iminsi hari abantu baje kubasura mu rugo iwabo. Ni ibintu bibiri nshaka kuvuga. Hanyuma baganira, sinzi ukuntu yaje kuvuga papa nyine. Umwe mu bashyitsi aramubaza ati: "Papa turamuzi?" Ati: "Atakora iki?" Undi aramubwira ngo ndeberera inzuki. Uri umuvumvu. Akazi kanjye ni ugukoresha. Yibukaga ko yaje mu ofisi akabona. Urwo ni uruhande rumwe, ariko urundi akaba abizi. Rimwe ngira ngo kubera hari ibintu agomba kuba abona kuri za television n'ahandi, iyo turi nza kujya kubasura, ku modoka yanjye hariho ikirangantego. Asohotse bamperekeje arambaza: "Papa, iyi ni modoka ni iyawe?" Nti ngo iriho Rwanda Nziza, avuga ikirangantego. Urumva rero azi ko nabwo ngomba kuba ndi mu bintu bya Rwanda Nziza, ubwo nabyo bifite afite icyo bimubwiye. So turabana rwose, kenshi babaza ibibazo ubona nk'abana bato cyane nyine, ariko bijyanye n'aho baba bari.